Je suis là, c'est bon. Je suis là. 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 Mani gira neza cyakoze mutima mwizugira ntago ari kuraho imana ntago ari kuba kubyibo na wundi kiratwa tonganaga n'ukavugane ni anze kuvuga zazindi ariko n'ukavugane nawo na moros numvisha ariko ngo bari baragufunza amezi atandatu eh maziye mu katara yange ariko nyine bibaho bavuje nyine urabizi twatubana n'abana ariko babahemo cyapati ni buriya tubana cyaranyangaga nino cyo buriya cyahaye umujyu umwana wa ibyo nari ntuwe mbizi byo se simbizi niyo cyo cyamfungishije turagenda turaburana duvuga ati ndakibwira tungu kandi mabuje twe twibaniye neza ugiye gutuma ngaragaza indi sura mbi imbere ye bahuje na wumve bishobora gushakungira uragenzwa n'iki ahangaha ko nakwirukanye byarangiye wagarutse ute nganye se wabaye iki ikamubwire muri iyi si habaho umuntu wihangana ariko ngiye bino birana birandambiwe uzi kuvugana n'umugore eh uzi ko ari umuntu mugiye guhuza eh musanzwe muhuza ugahinduka ikintu muri ako kanya uzi kangize ikintu nange ndibura he umuntu akakwita umwinjirira umuntu w'umugabo umwinjira umva iryo jambo eh we banda wambya karimo ndakubwirira umuntu w'isito yanjye ubundi buriya ko hasaze uri n'ikigoryi wa mugane uriya mugore ubundi bavuga ko Aisha ujya he tongeramo nawe nawe nibyo yarimo arambye Aisha se nibwo buzima bwanjye erega buriya reka nkubwire wa mugabo we umugabo buri gihe atekereza ahantu ari bukuri ibintu byiza ibintu bimubereye ibintu yishimiye rero nge nabonaga kwa Aisha usibye kugerayo nkabyimba mu ntebe nkavuga nti meze neza ariko nta bindi bintu nakuraga ariko kwa mama kuzamuka hari ibanga nuko we mwe mutabibona ariko hari ibanga ariko nanone ntago byakamuhaye uburenganzira bwo kwitwaza icyo namubonye mu ngansuzugure ngo mwinjire mbega ibanga erere ariko buriya urenda kuvuga ngo ibanga si tubizi twese uyo bicyo uri cyo muri rarugo haga bakozi banazana gushyamo n'ishye wowe urumwinjira ijana ku ijana nanabisubiramo n'undi yabisubiramo uzana kubitwa uranyiruka ubuse wunze mu ryiri yambwa nunga mu ryimbwa uri iki sinshatse kubivuga nyatso ntuze kunsuzugura ndakwiyana ubushize uva hano we na Patino ntago nari nabirukanye muje watwirukanye ariko nabonaga kugiye kubitekerezaho vuga iki kugenda ikingenza ubujara bizi twabanye neza byo si ibintu cidikanye rwose abari n'igikombe wahita ugipresent kuvuga ati dore umukozi wabanye neza n'amabusha ikingenza rero urabona nyine bitewe n'ukuntu ubona n'indi maze gukura nshaka ko mu mezi nyine asigaye ngo byare ntaba nkwitaho bora reka nkubwire reka ari munda kugira ngo yigarurize icyubahiro cye nk'umuntu w'umugabo uzajya winjira bavuga ati boss araje urumva umuntu uramugura ugomba kumukosora ukamukosora byanyabyo pa igishi cy'ambere cyo kwitama atari tekerezo pa ku maguru kwako aratwite utazibeshya ugahushota imigeri ugasanga no gufungwa bijemo ariko inshi mu matwi pa mu maguru anu hose ku buryo uzamukosora azavuga turi n'umugabo noneho ndamwubashye pe ha nawe nuza nibwo ryida yahaha nabaho mbonye mu komisioneri z'ubwenge efta tuzo ahubwo ku kantu ubundi kucyo tangira inama mu mezi ya mbere komba narengize jeti nkajya nkubita umuntu agahita bibona ko ari ngiye kare munda ahubwo ikindi nanone buri yuriya mugore ntaga ari wenyine buri aba nabakozi ubuntu bwinjira busohoka bugira uti burana bwo ugomba kubushyira ku murongo ahubwo buri abakozi buri asi bwo bunteranya amba cyo byeze so ubizi kandi nibyo ngibyo dupfuye bivuye ku mukozi si wumva iraba yazana ndamumenye ubu ngubu nanye ngiye kugenda nigire intare imwe yahataye eba ajya kuvuga ngo mwaramutse agere kuri tse urushyi rwa mbere rwaza ha vuba vuba umukoza ntambuko ndi kunywa icyayi ijaje mitenye mumena wo mu mutwe ako kantu urabyumva gute ahubwo jaje gusa ahubwo na rakete zizaje ziba ziraho hafi akuzi ko wamugaye ijaje inyuraho y'umunsi wati rakete inyuraho ibintu byose nyine ruvangiteranye noneho vuba nyitaho nkandi wowe ngiye nco bikwitaho
arashoboye kwita ku mabujari byo dashoboye ibikize nta kintu ngiye ntashoboye nimba ari byo byakugenzaga wambonye ngaho genda oya mabujari ako nari nje gukureba ngiye ngiye nari nje gukora nyine ibintu tashobora kwikorera nk'umuntu w'umubyeyi nyakso nta kintu ntabashije kwikorera aho nje zahangani we wankoreraga se washobora gukura kuza ako bakuntumye nyakisori gato nkurakuza nkurakuza ibiki nese nta mugabo mfite kari mu nda ntago umusanze hariya kandi umwirukanye nirukanye wigeze wumva mvuga ngo genda ngiye mbonye agiye ngira mu bujana rero gukomeza gukomeza yifatanye n'ura muntu azaguteza inyatsi nake akindi kintu azaguteza mu bujana okay wende ibyo ngibyo nayo ndengere ariko nshaka nyine kugufasha ukamakazi ngagaruka ko niganiye akazi nguha nyakso nta kazi nguha nta bintu wakora hano ntabashije kwikorera nta kazi nguha yigenda okay nta kibazo mu bujana mbere yuko ngenda nyine nari mfite akabazo k'amatsiko mbaza ugire vuba ugushe ku ngingo ndumva nshaka kujya kwiryamira ndashyushye bundi baravuga ngo kudakubitemwa byorora umusega ah nanjye nako kana n'icyo kazi giye ubu ngubu noneho ngiye gukura imbwa mu misega ubivangu urumva mbivangure kandi mbivanguriza amangu mininki urabyumva ute ubu nibwo ngiye kuba nyine gusa ngiye kubigiki ngiye kuba ikigome cyari akwa mu makuzamuka nana bizana twe tuzaba bane noneho nange nzirinda gukora kuri iyanda ku mwana n'uwa leta ariko umugore n'uwa mategeko nange ndo w'amategeko rwose n'ese tugiye no hari tugiye kuburana hamubwira ni giyewe agasuzugura imbere y'umugabo niki mu bitabo ntaga ari umugeni ntago babyemera ibyo bahita banavivura vavuga nkahita mbabwira noneho kubwira nabo umugabo bingana niki mu mategeko surushye ibyo byose yarabikoze tayari nanye nkahita amagara ya intebe imbere y'umucamanza amubwira ngaho uruce nk'umuntu w'umugabo wowe bakubwiye ngo uri umwinje ntabwo wamwinjiza ingumi ibyo rero si byo ibyo nibyo byanyabyo ndetse unabishimangira urabona nyine urabona uratwite kandi urabizi njye nawe urabizi si ngombwa ko mbisubira amatagira n'umuntu uri gucana batumye nyine urabizi byabereyemo hano none ndagira ngo nyine umbwire mbe nshaka y'amata yi amata yiki nyine nyiri nyiri ndaninde ariko urasetse nyakso uri kwireba ukabona waterinda none hindi ingana gutya cyakwitera ntifate we ntago wanterinda ntago wewe ese mu jara kuzi ibintu byabaye ibyabaye byose ntago bivamo kandi zaranyiyatse nkumva ziraje aho wagiye ubikora hose zikaza bakubwiye ko batenda we ntago ugira inanga ziterinda ni zawe namazi tsohokera mu rugo ndakwirukanye igenda komisiyoni ahubwo ari kanwereke kuva nabaho nureba kwa kabiri uzaze nkutema kane si wumva se uzaze nkutema kane agenda kwemera cyane ndakwemera ako nukanyemera nk'umwinjira kinyemera nk'umuntu nyine si sasa kukanumba nsesekamo kugira ngo nawe babone kuri umugabo kugira ngo nkanguke none kukana ahubwo nawe ayisha ayisha we nawe ayisha naje gusanga nawe atari umwizerwa nubwo ayasha ariko agiye mu mwanya mbivuga ene kicocore ya nange buraya ngo nokira umugore eh napa umugore w'igicucu ba ahubwo mani ikinira ya ntugakina ariko ntugakine mu rugo nange ngo tunatebye ariko eh watebya ahubwo ariko mu makuzamuka we arye ndiye do ngiye kwigira gahera nigira ikiganza ngiye mufatisha yombi ubundi umuntu na yavamo do ni gutya kugikugikugita hasi yajya kugwa haryama hejuru yinda kugira ngo umwana atagera hasi ariko amatama nyabona neza uyahuza mpita muza muntu urabona ukuntu tayari aho yabwaho nisabo noneho mu bikorwa noneho ngiye kwigira Dawidi Dawidi muri bibiri yuzi ibintu yakoze yarindwanye afata umufilisitiya witwa ntuza ntanubwo nshinzwe no kumumenya ariko ibintu yamukoreye ndabyibuka byo mama kuzamuka ariya amatama ndayashyira ku murongo ariko nibyo musi ahubwo wowe turi kumwe sha sawa karimo asante sawa sawa eh ariko rero buriya ibintu uri kuvuga byose washyiremo nushyiremo umusinga n'umugore nawe aranyanga we ntago uzazamo bana ahubwo nari bi turi kumwe wandi sawa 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 eh uvuga mbuza akazi mbuze nini ubuze byose cyaho ingati me genda ngaho reka tubaze umwana sohokera mu rugo wanjye gerawe mabuja rero sohoka gusa mfite gahunda yo gukira mu myaka itanu utazangaruka uzabanza ukira ubugoryi ufite mu mutwe sohoka ahangaha mabuja sorry basi
aya mazi ni yawe hase wagiye bubure turaza kuza kubinsobanura neza urye musige mumeze hanze ntari buretse gato izama hiye ndana kubonye imana yanjye ubu ntago nakurekura rega I'm going to go to the house. Wabyumvise tujye twubahana chef sibyo tujye twubahana turi abantu babagabo twese nsinzi niba utunze umuryango ariko nge nda utunze suwanje na umwana bambeshye ariko ndamutunze ambo ase gite cyucu cyase gikinjanye umwana ndaza kukwereka ariko ubutse mva kugira rero I telefone yawe ndabona ubundi raka iraka isubiye none se biri kongo ndabona yageze mu biganza byanjye harya yarangwe zingahe nako narangiza kureba wayarangwe miliyoni zingahe harya telefone yarangwe miliyoni 6 miliyoni 6 ubu ndimo ndashakamo byibura miliyoni 5 ubu ngubu buri gushakamo miliyoni 5 miliyoni muri miliyoni 5 ushaka banza ukure 155 byanjye bikuremo okay sawa masigaye amafaranga sigaye harya urawe miliyoni 6 miliyoni 6 ndi kugusha miliyoni 5 se nkano urazirya Rwanda munarengwa na gahe itonde wewe ubu ngubu nenda gufite bafate bo nenda gufite mva mugire rero wagasore mu bintu kina nabyo nukaje ukina n'imari y'umuntu yego urimo urakina n'ikibanza cyanjye aho ngaho ase ubundi umuntu wambaye ibirenge gute imari nkingi yifite mu biganza bya inkweto nazigurishije kugira ngo nongeranyeho nuzuze miliyoni 6 ndaheba abana bafite amafaranga iwacu babagiye baduteganyiriza nahebe miliyoni 6 tanga miliyoni 2 tanga miliyoni 1 n'igice tanga fata iby'isi cyakoze cyo kubera kari wowe birahwanye namo namafaranga arundi mu yose kuri telefone yes urumva umuntu bakubise ipiki mu gihori hori Kubitamo. Reba hano wewe gicu. Se nkani swani urushye umbise. Swani ntari bya kuremo meza asigaye. Asigaye. Nyine ndo 155 unsigare mu 5. Ariko tujye twubahana. Ntago ngiye tujye urambya ngo sha. Uzi cyo andi cyose? Okay, tukoroherana. Ntago twakoroherana ko nago wanyoroheye. Kuki mwambira mama kuzamuka rimwe. Niwe nshaka. Ndabikubwira mu biciro mushaka miki. Yarashatswe afite umugabo. Urashaka umushaka bwa kabiri. Ushaka gutendekwa. Ibyo bintu biba mu Buhinde. Ntago mu Rwanda bibaho. Urabagabo babiri ku mugoro umwe. Uza urabona umuntu mu matise kandi ukabona bagifite ubwenge. Kumbe wapi nago no gukuza ubwanwa ari ku mbutwe. Vide. Nibi kibabwira iminsi ya mbere y'umwana mwiteho mushyire mu ishuri. Mbye wa ubu yabuze minerivari wasanga yarayinweri na ukagenda ukabipaye eh mana yacu sisinzi bintu n'urumugi wanweye nibyo ko numva urimo kuvuga haraho tuziranye akibazo tufitanye narwo rwarahenze uziko niyo nabandi njya kwa so mabere ya nyoko utanjyanira amafaranga bimeze biryo 65 kubwo kuntuka miliyoni 5 n'aho kwa ariko fata ibihumbi jana cyangwa ubyihorere kwanza nimo n'icyo mvurana nawe ngira nimero yawe vuba ngira nimero yawe mwishure miliyoni 5 ntago ndikubona nawe wowe Enuno nje ndikubona nawe. Ndega nkubwira wa muhungu. Uyimena igusabye. Ayo maso yawe nacisha mitindo kugira ngo ujye ubureye kunuma. Genda fata miliyoni 6 urumva. Nagurishije n'umubyeyi wa gicucu.
nibyi icyangombwa cy'ubutaka ndagurisha miliyoni 3 heba miliyoni 2 heba imwe nikije heba 1800 byo okay none ugiye njya kuri libo babwira ko nakwatse telefone nayikoye burundu urumva bazira yinyaka urabona umuntu uri kuburana n'undi muntu kandi warumva tonda he harya ngo witwa nde ngiye banyita Sekimondo Sekimondo rero yego nshobora kukumenya imondo uruhuhe uruhuhe urabo utagira ugiye kumenya imondo wowe Ikibazo dufitanye barutangira ubuntu rumaje hari ikibazo nge na dufitanye sibwo duhuye nibwo duhuye ariko chef wenda umbabare kuba nazamunze tugihura umbwinguke bitesha umbaje izina ryanjye se wambaje izina ryanjye ndariko nanga kuri kubwira urebe buryo ntago umuntu arakazwa mu busariga ahubwo nuko mwebwe mu mutwe wanyu wedo ohe murantunga nino kidu Nubise umwe muza kwiyoma hano nino babampamagara. Ngusimwe gwabampamagara babajura. Kuna kumenyere hano ndagumenyere hano se mu biki wugenda hano. Buretse chef twubane. Wandeka nkagenda. Ubahane. Twubane ndagukubita ukinera. Wowe nkubita. Wowe nkubita. Njewe. Njewe muri urugo ugenda ubaza n'ahantu hose. Ngenda giye. Ibyo ndabyumva ariko ugenda ubaza n'ahantu hose. Akubanzura ibinyumba banzura ibinyumba. Kamera zirindwe. Ijana nari rya ngwereze ijana witabire. Wakuye 50 zawe? Yego. Hasigara ijana. Yego. Ubundi bantu ku telefone hano. Ijana nari rya tukumvikana no tuvuye mu biro by'imikino. Ijana nari rya nkwereke ngiye ukuntu mita misoza. Oke kugira ngo none nkwereke ukuntu ibibazo bari ibibazo. Kuzuza desa ni guhe. Desa. Nirengagize 3 million natanze ngiye. Ariko desa ugaravamo nazasinkani zanjye. Senkani ziri ku ruhande unsubize desa sigaye. Nubundi ngiye na yatanze mvuga ni ndaza kuremera umugira neza nigendere. Iyi telefone bayo wayibye bakaza kuyimfatana ko nazakurya bunyama reka nkubwire kugira ngo umve ko nge nta n'imikino mpamfite ahangaha wari wabona umuntu uri kwirukanka na 5 million wowe nta n'isoni umuntu uri kwirukanka afite 5 million hiruka b'igihumbi 5 million ukaba uri kubwira nguhe desa wagurishije umubyeyi wagurishije isambu ukaba uri kubwira nguhe desa nzo si turi kandi telefone wayibye nge niba ndi boss sinzi nkuzi nawe nkunze rero tugerageza nk'abantu bahuye bwa mbere tubanze twibwirane sibyo Oke okay, nabonye ishaka ibyubahiro ngahoma 5. Si wambaye umwe rukamba ritise ma 5. Uko wakoze cyane. Ntayo imbwa nkanje. Uratinyukanye. Eh bite byawo. Uratinyukanye. Ahubwo mfite ahantu bigisha kumoka. Uratinyukanye. Mfite ahantu bigisha kumoka. Uzi ko nshaka kugukubita. Ibyo bikoma byose. Wari nkuko uri kuyibona. Uzi nkuko ari kintu nakoresha. Niba ari n'umujyi wa nkwe. Nuko ushaka guhita rugusha muri. Ukanciramo. Uranyongera urundi se. Nagukubita. Eh wankubita. Uko bita ndese. Uratinyukanye. Ngegera mu ratinyuka zo kandi ngegera ni wowe nababyeyi bawe bose na family yawe bose ni wowe ngegera uratinyuka nange ntumisha ni shati yaso uratinyuka wowe eh uburetse gato hamagara ugiye guhamagara ndi kwijana kwijana na 2012 harya hakora iki se hakora iki eh babwire ko mfashe igisambo nibye ndeze nibye nde warafata telefone ya 5 million nyizo kaza kwigurisha 200,000 wayamaye se ngegeze nkubwiye ko ndi kucuruza hakoze ko rubanda mu ngende kugurisha ijana na 12 ishanda yize ariko rubanda murana se bagera kugira ko ndi gucuruza nge ndi gucuruza ndi gucuruza iki nge ndi gucuruza iki ndebe nagukubita isara bwayi nge ndari buze ngo ndigwereze uyu mukino mana yanjye ndari buze ngo ndigwereze uyu mukino umva ngo ubwize ukuri rero wagiye umva na telefone ikindi ubu ngubu ntumenya ni turuka okay na telefone ntanenye ushaka nishyo se nka 5 yanjye ngira vuba shira hanga ubu nawe kubita Nubuga ngo kwita kure. Kubita ndewe ngo kubita umutwe we w'ikibazo vaho. Okay. Nge nuko. Okay kize. Nuko nsha na ukubita. Simani babana. Ntagira ngo iki? Nge reka nkubwire. Nyine ubana nshaka kumenya ubana munandi ha. Na ibyo ni nabo bikureba. Ni wowe menya ko mba hano. Aka kanya bishobora guhinduka. Nanya nuko ngiye kugenda ngiye kugenda. Nta mwanya nguhaye. Nta mwanya nguhaye. Ugushaka umwanya mu nteko ishinga amategeko se. Wizehe wizehe. Kubahane. Sibyo? Kubahane. Mubanje uranyuba. Ndakubaha ubanje kunyuba bamubwirisha sibyo nikindi ntaza kugomeza kuvuga umvugiramo sibyo bitaza kuba ikibazo naho hose barabizi iyo ndaka biba bibi ariko urabona turacyavugana kuri ngewe rero sibyo kuri ngewe rero kuri wowe uri iki se wowe niba hari abandi bo hano abandi abo mahano niba twe twamaze kubamenya musi mugenda mwitwaje imyenda mizima mwitwaje nusunduje ubundi wowe wambaye neza kundusho uzayishata amafaranga goro uzishata reka nkubwire wose harya ngo ninde Sekimondo Sekimondo kibuno cyasungiye nakwe ndakora igicucu wewe rekura wewe ngwitana bitana yamu ra yamu wacha waya wewe wachi cha wa ya wachi kureke nuno nje turumize wa rugo ryo ngo mbwire bintu
nishura amazi wibuye urage nishura naho gufasha rega naho uri gusa kimora kankwereka naho uri bugiye gerekanze ni icumu ngo nje sadima kuko ufite imbaraga se gerekane icumu ngo nje basaba nje ufite imbaraga basaba hambira nje ufite imbaraga sha kiyanza kucino wose yo yo naho uri gutsura mu kitara.